Ganira ntabe rwose. Reka njye kumubwira. Reka tumuhamagare bandi, sister. Ariko ntabwo nagenda ntakabuze rwose, umugore mwiza cyane. Yo, reka nze ahubwo ndebe Dudu tugutegurire. None se mu rugo si ukubona? Ngo yitwa Rutimbo. Rutimbo namwangiye izina. Nzakora ibishoboka byose. Waba ubonye umugabo mwiza. Pasiteri, pasiteri, uraho, uraho. Yesu ashimwe, Nkuba. Ahimbazwe. Ni amahoro, ni amahoro. Ni amahoro, ni amahoro. Urakomeye cyane. Yego, Iminsi ndakomeye. myinshi, iminsi cyane. myinshi. Cyane, twatuburanye. Yego. Mumeze muteze? Turi amahoro, turashimira Imana. Nanjye mvuye ruguru aha kuri wa mukire. Kwa wa mukire hajya wageraga. Nuwo nari mvuye gushakayo akazi. Wari uvuye gushaka akazi, ariko nizere ko ukabonye. Oya, ndamubuze, ariko n'abantu bambwiye ko yakabuze, yakamaze, nta kagifite. Nta kazi agifite, ariko humura, haracyariho ibyiringiro. Urabizi, kubizera hariho ibyiringiro. Oya, ndizera Rwose. kazaboneka. Ndagusengera Imana, urabona akazi. Nuko iyi minsi Urakabona, nuko iyi urakabona. minsi iri kumbera mibi, byaranze kabisa, ariko Ahubwo umva, bizacamo. twibukiranye. Ubwo uheruka kuza kundeba mu rugo, wari wambwiye kuzanzanira umukazana. Naramutegereje, ntegereza kumvugisha, ntegereza ko ari icyo umbwira, ndaheba. Ahubwo se ugira ngo ntunyibukije? Erega mba ntekereza ibintu byinshi, ubwo biba byaranyuze, ariko muri iyi minsi ndaza kumuzana tukugereho. Nibyo. Nahise Ubu ngubu mbwira mama Dudu, ndamubwira uti dukwiye kwitegura, umuhungu wacu agiye kutwereka umukazana. Nuko njye ndagura tuyinite hano ku muhanda, ndamuhamagara muteguze, muhe Kuko no gahunda. mu itorero nari namaze kubitangaza, mbabwira ko ari igikorwa dushaka kuzakora, tugashyigikira abana. Muri iyi minsi turakugeraho. Ntoryo. Aha naheze. Bo ndi kwerekeza hirya aha, hari umuvandimwe ngiye kujya kurebayo, kandi nawe ndabona ari inzira. Turakomezanyije, nta kibazo. Uriya si Obedi? Kanyuze mu jisho, ariko nanjye ndabona ari we. Umva. Karame, pastor. Obedi, bimeze bite? Ni sawa. Amaye, umuhungu wanjye, usigaye utambuka ukanyura ku mubyeyi. Ntabwo nari nababonye. Noneho ndumiwe. Amakuru? Uratambuka Amakuru ukanyura ni ku meza, nta mubyeyi kibazo. kweli. Uyu ni umukristo wanjye. Muri rwa Yitwa rusengero. Nkuba, yitwa Nkuba. None bimeze bite, Obedi, ko Bo, nakubuze? nari ngiye kureba hariya haruguru, hari akazi nari ngiye gukora, ahubwo reka nihute. Umva, none se Ahubwo se Obedi, usigaye ubahe ko Oya, mba no se ntabwo bizeho ibintu by'imihanda, mba nibere hahandi nyine tu. Si kwashize nk'umwaka ntamubona? Ni ukuri, umwaka urashize rwose. Obedi, nawe Ubu Yesu sinaye no aragukunda. kukumenyana, nakwibagiwe. Yesu se, nta. Yesu aragukunda, Obedi. None ahubwo nari ngize nkubwire igitumye nkugarura. Wakakiriye Imana? Imana sindayakira. Imana kuyakira nayakira, ariko ushobora gusanga yinywera nka ka veruje cyangwa yirira n'inkoko. Ubwo se nakura amafaranga yo kuyakira? Dore n'ejo bundi aho nakoze baranyambuye, nta kintu barampa kabisa. Ahubwo ubu ngubu niho nari ngiye. None kwakira Imana kuyakira ni ibiryo? Oye, none se wayakira gute? Urumva ni nk'umushyitsi uje. Ahubwo reka ngende, ndaje ahubwo. Ariko Obedi, Nzaza. Obedi, ibyo nakubwiraga Nzaza mwebwe, ntibyari. reka ngende njye mu kazi. Ndumiwe noneho, ndebera kuba ibi ni iki? Twikomereze, twikomereze. Burya Nta ibi kantu. ni iki? Yewe data we. Urandebera uriya muhungu. Urubyiruko Ntiyakakira rw'iki Imana. gihe, yewe buriya ndumiwe, ariko buriya nawe Ariko si we. reka dukomeze Si umva, tumusengere. si we, ntabwo wamenya amakuru se y'iwabo? Byagenze bite? Satani yateyeyo ni kabutindi. Umva, bya bibi byose Satani uzakora, imirimo ya Satani uko uyizi. Reka nkwereke Ni ngo wabiri. Uzi Imana se? dusenga irakomeye. Ahubwo ese se na nyina baracyabana? Byamaye hase, nta makuru nawe ujya umenya? Kubera gutwarwa n'amasengesho arega, urabona. Baratandukanye. Baratandukanye. Bari bagiye kwicana. Reka tumufatire ibihe byo gusenga, twerekeze harya twari turiho turajya. Nimba n'ubundi abana na nyina buriya, twikomereze. Mara. Si ugiye he? Si ubu mbyutse. Ni ahantu ngiye, ahubwo mbwira, ubyutse wimakiye iki gihe kuko habaye iki? Shambabarira. Nta no kubyuka. Nese hari akandi kazi, chérie? Nese warangije guteka icyayi basi? Icyayi cyarangiye, nananyweye. Ahubwo kuki usigaye uryamira? Ah, ndeka niryamire. Ahubwo chérie, mfite ikintu nendaga kukubaza. Rora uheruka kumubona muri uru rugo? Sha, nabimeruka kubona. Na Rutimbo nsigaye ntaho bwije reka. Shama, nawe sinzi ibyanyu rwose mwese. Ahubwo nawe ndagufatanya, ndabona wari ugiye kugenda. Bimeze bite? Umva, njyewe maze iminsi ntaho bwije, gusa byibura Rora twabashaga kwicarana tukaganira. Niba none nawe ndaza mwarabashaga nkamubona. Mukicara mukaganira, njyewe nta n'uwo nyibona amenya muri uru rugo. None Rora yagiye he? Ntabwo nkubeshye nyine, gusa na Rutimbo simperuka kumubona, mba mbona bose Cyangwa ntazi ibyabo. barasohotse? Basohoka, nta makuru ufite. Ameze ute, ameze Iyo ute? nkubwira ko umaze iminsi ntazi ibintu, baba bahora barwana, abandi baba baca. Inde nande, inde nande? Harya ntabyo naguteye? Ntabyo yigeze umbwira. Inde nande barwanye se? Ego ko Rora n'umugabo we. Rora n'umugabo we? None Ariko buriya Rutimba abatekereza iki? Umva, ahubwo reka nkubwire, chérie, ubu utazi ni iki, ubu ngiye guhangana na Rutimba. Ariko reka mbanze Aramutse nkubaze. yirukanye sister, uri kumva, akavuga ngo aramusimbuye, noneho turi no muri uru rugo abizi ko tuhari, chérie, sinzi icyo namukorera. None se chérie, njyewe nimaginaga ko wenda Rora yasohotse n'umugabo we, kumbi bararwanye. Si kuki utabimbwiye? Ah, sinzi. Wese Sinzi nyine. Wakoze Nawe icyawe ibyawe ni guruguruguruguru. None wakwicara hano ugakora iki? Mbwira ikintu wakora hano. Bambwira icyo ugiye gukora rero. Banza umbwire, Rora yarwanye na Rutimbo, we wakoze iki? Nari gukora iki? Ndashaka guhangana na Rutimbo. Nimba yaranirukanye mukuru wanjye, agomba kumugarura. Chérie, reka nkubwire, sibyo, uyu nicyo ubigenza gake Oya, gake. ni agake. Naguhubuka. Nita ni agake. Chérie, nta kintu gifatika Ngo mbwira. ufite ngo uzahera aho. Ngo mbwira, mbwira ukuntu uzicara hano utari kumwe na mukuru wawe. Please. Banza Kunyumva se? ubimbwire. Ahubwo Ntakumva, ni igiki nari kumva none aho ngaho? nanjye urabona ntuje kuba ntari kumwe na mukuru wanjye. Okay, njye ndashaka kubyiga. Noneho njye nari ngiye, kambe ngiye n'inzu, ubwo None turavugana. ko ibi bintu utabijyanye, usibye cyane. ndabikuraho. Yego ko mana, abantu b'iki gihe. Nubura konti nawe neza, kandi mukuru wanjye akaba ashaka guhangana nawe gusa, nta kindi nakora nyine. Mama pasiteri, muraho neza? Amakuru yanyu? Oya mbi, sinabaherukaga ni ukuri. Komere ashimwe. Isahimbazwa. Mumeze neza? Yego. Ni karibu mu rugo rwacu. Murakoze cyane. Umeze ute se? Meze neza. Mba ndabona umeze neza rwose. Meze neza. Abana se bariho ngo tubasuhuze? Sha, abana yararyamye. Ah, amasaha yanagiye nawe. Yageze. Igihe cyiza cyo kuryama. Nari mbasuye. Ni ukuri, ni karibu. Maze igihe tutabonana. Kuwa gatanu kutaje mu materaniro? Sha, kuwa gatanu nari ndwaye. Papa pasiteri ntiwabonye ko yizanye wenyine? Yego. Nari ndwaye, ariko Twarahagaze ku mbona. cyumweru nzaba mpari. Ejo nzaza. Ndi tayari rwose. Yaparitse imodoka mbona avuyemo wenyine, turagutegereza turakubura. Umva. Nari ndwaye, niyo mpamvu. Oh. Urabizi sinjya nsiba amateraniro. Pole sana ni ukuri. Ntiyababwiye se? Ntabwo yatubwiye, cyangwa se akaba yarabivuze nasohotse. Nta kazi kanyu k'abadiyakoni, uba winjira usohoka, hari byinshi utumva. Uri muri ayo ureba imyanya y'abakristo aho bicara, gufata amato, ibintu nk'ibyo Ni nyine. ukuri, ariko tuba twabashimiye, mwamwitanze, kandi umva, iyi mirimo dukora tuzayihererwa ingororano. Amen. Niyo mpamvu tugomba gushyiramo akabaraga ntiducogore. Yego. Ah, nari ngusuye rero muri iyi minsi, nubwo twagiye mu materaniro, ariko nagize agatekerezo. Tuba dufite groupe nini y'abamama benshi dukorana, ujya ubabona, harimo abadiyakoni, harimo abakirisitu, harimo abaririmbyi, ariko nagize agatekerezo ko kugira ngo dushinge, niba nakita nk'akantu. K'abamama nyine, ihuriro ry'abamama mbese, tuganire uko ingo zacu zimeze, tuganire uko tubaka ingo zacu muri rusange, kuko akenshi nagiye mbona hariho abamama bakunda kuba hano ku rusengero kuruta kwita ku byabo mu rugo, ugasanga abana babo barandagaye, rimwe na rimwe bakaza gusenga bambaye imyenda idafuze bati kubera yuko bataba bitaye ku mirimo yibera mu rugo. Ntawamenya niba ko baza abana ariyo cyangwa n'abagabo baba babitayeho. Nagize agatekerezo ko kugira ngo tuzakore akantu kameze nka association y'abamama, tujye tuganamo utwo tuntu, ingo zacu zitere imbere, tuziteho, kandi no ku rusengero tutaharetse. Ubwo rero nari navuze ngo nze nk'aho bagezeho nka mama pasiteri, numva uko mukakira, ubundi tuzareba uwo tuzaheraho tujye dusura ingo, buri rugo turugereho. Umva, watekereje akantu keza, ndagushimiye rwose, Imana iguhe umugisha. Biriya bintu nanjye hari kuru nigeze mbitekerezaho, mbiganirizaho pasiteri, ariko bibaye byiza kuba nawe icyo kintu ugitekerejeho. Hari igihe ujya kubona ukabona akurira mugapanga amasengesho y'iminsi 4. Umugore urabizi niwe mutima w'urugo, abaye mu masengesho iminsi 4, mu rugo ntahagera, ugasanga umwana arandagaye, ugasanga umugabo, urabizi umugabo ntiyakwita ku kazi ngo yite nkino ku no nshingano kujya mu z'urugo. rugo. Yego, icyo kintu twagikora, ahubwo wenda tugapanga nk'amasengesho y'umunsi tukirirwamo, tugashyiramo wenda tukavuga ko ari amasengesho, ariko umwanya munini tukawuha amahugurwa yo guha ababyeyi ukuntu bakwita ku nshingano z'urugo. Gusenga ni byiza pe, kandi bigira umumaro, urabizi nibyo bitubeshejeho, n'aka gasura dufite ni ukubera Imana. Kubera Imana yo kabyara, aleluya, habwa icyubahiro Mana. N'aka gasura ni ukubera Warakoze. Imana. Twiye tubegere, tubigishe kugandukira urugo. Ukuri. Ubu umwana iyo asa neza ahesha ishema umubyeyi. Ni ukuri. Umugabo natambuka yambaye ishati idateye ipasi ngo wazindutse, mbega tubigishe. Ni ukuri. Ndumva ibyo bintu twabipanga muri kiriya cyumweru, tugapangamo amasengesho y'uwo munsi, tugashyiramo n'amahugurwa y'ababyeyi Nibyo rwose. ahagije. Ahagije. Yego. Tukareba umunsi twafata tukabibamenyesha, ubundi bakazaza tukabyiga. Oya, tuzabikora ubwo buriya ku cyumweru tuzabitanga mu matangazo. Turabiganiraho, dupange umunsi ku cyumweru, bazabahe itangazo ry'igihe tuzasengera. Yego, urakoze cyane. Ukuri ndagushimiye. Nje mfite akanya gatoya rero, nari ndi kwihuta, nasize ntahashye utuntu nashakaga kugura kandi burije. Reka nihute rero nce mu gasoko ngire icyo ngura, n'umugabo yagiye kuza ubu ngubu nyine, reka ngende. Dore ko uzi gutanga keya umugabo. Cyane cyane. Umugabo wawe buri Cyane gihe rwose. asanga Ubu witeguye. mubona mu nzira, ubu uramubona. Oya, ndababona niyo Asohoka mutambuka. yaka n'iyo atashye mbese. Biriya rero nibyo tugomba kubwira ababyeyi Umva. bagenzi bacu, urumva? Nibyo byamfashe ku mutima, nkabona bamwe na bamwe ntacyo babwiye, ariko Ariko mama, numvisha ni ukuri umubyeyi mwiza. Imana iguhe umugisha. Yego. Ubwo reka nkwerekeze ugende, nta kibazo. Murakoze cyane. Muzagaruka ko mfite umwanya noneho. Yego, nzaza hari umwanya munini tuganira. Yego, kankurenze irembo. James, si James ra? Muraho neza? Muraho. James, twaraburanye. Njye ndakuzi. Ntabwo nabamenye. Reba weshe, ndakuzi ariko wari ukiri mutoya. Ubwo wabaye munini. Ariko ndakuzi. Ntabwo ndi kubamenya, mwe muri bande? Njye nitwa Angela. Angela wakwandese? Hari ahantu twigeze guhurira. Urabona hahandi kwa Rutimbo hirya gato. Ndahabona. Ariko Ndahabona. hashize nk'imyaka nk'2 gusa, ego ko maze nungu ameze ubwanwa. Mbere go nta n'ubwanwa wari ufite. Urumva narangije ibintu byo kwiga, mpita ntangira Ariko ufite akazi. Enjeniyeri. Okay, nkawe ariko muri karitsiye urazwi pe, type ufite ama Nizere ko nzwi neza, ariko nta Uzwiho yuko uri umutipe nyine ufite amafaranga. Ni ukubeshya. Gusa ko nyine Ni makeya nangwa se. Nyemera nyine twazaganira, kuko hari ukuntu mba nkubona. Nta kintu bitwaye. Okay, ukoze kuva unyemereye, nanjye nangiye mu mujyi gatoya, ariko nangiye kureba, ariko muzongeye kunyirengagiza. Izina ni? Angela. Angela. Yego. Sawa, murakoze. Yego. Uriya mutipe nzamugeraho pe, ariko ni bogari, ndafite n'amafaranga. Enjeniyeri uza ubu nzamugeraho n'Imana yanjye. Ariko hari umutipe najyaga mubonana mu gihe cyashize bita Nkuba, bagendana bajya no muri siporo, bakara wazamubaza yambera ikiraro cyo kuba namugeraho. Mbega umutipe!